ukaza kumenyera urubyiruko wowe wowe urinde w'inyangarwanda uri hanze y'u Rwanda ukamenyera abanyarwanda bari mu gihugu wowe urinde aba big energy muhaguruke bano bantu mubamenye aba bantu dufite ubushobozi bwo kubahagarika kamba kinire aya majwi yego pondat waramutse neza nisikayito bro kiri gute se sha sorry mwana nje buri hano umvaga ibintu by'amacano yawe Yes, you're very normal my people out there. Yari kumi ya God Bad Boy Shata kula believer champion Mr. Conqueror for real. The teacher, the preacher, conductor, vibrator, kaboom fire. I'm Mr. Dreams, the top baddest, top connector, the true monster, the true hustler, the humble man, the most unusual guy, the motivator, the extravaganza. A number one rapid test boy. I live, the life I love, and I love, the life I live. The top shatter number one baddest. The top shatter number one baddest. Yo, my people, my YouTube people, Yago TV show representing good interview, representing and sharing love, no hate. Kama za kubasuhuza bakunzi ba Yago TV show, nizere ko meze neza mu cyose tandukanye mwerereyemo, mwaba muri mu Rwanda ndetse n'abari hanze y'u Rwanda, mwese tubahaye ikaze kuri Yago TV show. Turangira kwibutsa ko ubu ngubu turi kuri run. Turimo turajya kuri 1M subscribers. Reka mbanze mbabwire ngo congratulations aho mugejeje mukora subscribe kuri Yago TV show. Gahunda ni ukuzuza miliyoni y'aba subscribers. Niyo ntego twihaye. Aba big energy, big energy. Yo, aba big energy mbafitiye session yanyu yihariye yanyu nkabaririmbira nkabahereza exclusive content za content mudashobora kubona handi za content bataratangira gutekereza kuko bafite ubwenge buke man bafite ubwenge buke bafite ibintu bibi umuntu wese ufite ibintu bibi mu mutima we ntagatekereza ibintu byiza no mu bwonko hahita handura aba big energy rero ndagira ngo aba big energy mwese aho muherereye ndagira ngo mbamenyeshe ko mbafitiye exclusive content exclusive session ndi kumwe namwe ndimo kubacurangira turimo no kubaririmbira nivuba cyane muzayibona ariko reka mbabwire ngo congratulations man aba big energy aba big energy mufite ibiro byinshi for mwari mutaravumbura ko turi nyine dufite imbaraga ariko ubundi no twamaze kubivumbura twamaze kumenya ko dufite imbaraga nyinshi sibyo aba big energy dufite imbaraga nyinshi mureke tuzikoreshe niba dukandagire ku mutwe inyoni ishobora kuza ikaguca hejuru ikakunya ku mutwe ariko nago wakwemerera inyoni noneho kuza gushyira n'icyari ku mutwe Oya. Inyoni yaguca hejuru gutya ikakunya ku mutwe. Utubyi tw'inyoni ukatwikuraho gutya ukatuzugunya. Ariko ntago wakwemerera inyoni kuza kwarika noneho ku mutwe. No, uhita ufata akanyoni n'utubaba n'ibiki ugomba guhita ugafata ugahita ugapfura. Hey. Aba big energy mega bless you muri abantu bakomeye cyane yo muri abantu bakomeye cyane by the way mbere y'uko ino channel igaruka nari nzi ko tugiye gufungura indi channel hari ibintu ngiye kujya mbasangiza ibihe naciyemo ngiye kubasangiza ama episode cyangwa ama video y'ibihe naciyemo mwebwe mutigeze mumenya ndashaka kubibasangiza mukabimenya hano kuri Yago TV show Hari abantu bibaza ngo Yago yarabayeho gute muri kiriya gihe cyane yaravuyeho tubona abantu barimo kuvuga ko ari we bayikuyeho ese Yago wowe ntujye ubabara ese amarangamutima yaba ameze gute ibyo byose ndashaka kubibasangiza nzi neza ko hari amasomo akomeye muzigiramo hano kandi tuzakomeza kugaruka ku kintu bita kumenya Imana niba hari ikintu kibaho cyiza hano ku isi dukwiye kugira cyiza hano ku isi hano dukwiye kuba dufite ni ukumenya Imana icyo kintu kiruta ibindi bintu byose
kumenya imana kabisa ukana umva kana yitinya hari abantu njya muri abadatinya imana ebana imana nge ndayitinya kandi imana ndanayikunda gutinya imana rero mvuga ni mubyumva kundi abanyedini ndabiza ariko no mubyumva kundi nuko amahame yayo nyine ngomba kuyubahiriza ngomba kuyubahiriza kuko imana nabwo ari umuntu kandi imana ntabwo ikora nk'abantu ahubwo imana niyo yaremye abantu so tuzajya twita cyane ku kuvuga imana ndetse no kuvuga ineza y'imana imana ibamera umugisha rero mwe mwese aba big energy nakomeje kubabona murimo muvuga muti no nago turi bwemere ko bano bantu batumenyera uko biboneye ebana mukomeze kabisa mukomeze ntabwo baturuta nibana tunaniza ari kibazo abantu nabyimbye ndu umwe imyaka 4 ubwo se noneho munyiyunzeho ntago twabamerera nabi kandi mwamaze kunyiyungaho nababonye nanjye ndeba mbandiziye aba big energy mwese muri mu Burundi turiziye natwe aba big energy mwese muri Kampala aba big energy mwese muri Tanzania aba big energy mwese muri Kenya aba big energy mwese muri Congo aba big energy mwese muri UG big energy Uganda ho dufite ni ishami twamaze kurifungura Kampala ndi mubalumba I'm coming very soon Uganda ndi mubalumba tujya big energy for real we are coming back in Uganda Kampala very soon tuzabamenyesha kuko turashaka by the way reka mbitambukirize muri iki kiganiro ningaruka Kampala it's like announcement ndashaka ba big energy mwese muri Kampala mugomba kwicara kuri yago TV show tukaganira wana niba uri mu big energy mu ghetto youth uri Kampala uri umunyarwanda wumvi uri mu kinyarwanda uvuga ni kigande tuzabashyira kuri yago TV show fetumanye urugana na just urugana bwetumanye si Uganda rutufu na ye tugeza ko connectinga ushitegira kubanga pe tuli bahasira nawe ungamba bichi nawe so this is announcement Uganda Kampala I'm coming for you very soon ariko umu big energy wese uri bwumve iritangazo amenye ko tubarabuye abantu bari Kampala ndashaka ko tugana namwe ushaka kuba uri umumama ushaka kuba uri umupapa ushaka kuba uri umubyeyi ushaka kuba uri umusore ushaka kuba uri inkumi ushaka kuba uri umujene ukiri mutoya ushaka kuba uri urubyiruko ukaba uri big energy Kampala we are coming tugomba kubatereka kuri yago TV show mukaganira tukivugira tukavuga tukubaka igihugu cyacu tukubaka ibihugu byacu kuko Uganda ni igihugu cy'abaturanyi urwanda ni igihugu cyacu Uganda ifite imiryango yacu niyo mpamvu abanyarwanda mwumva bari Uganda yugete bagiye gushaka imibereho ubuzima ni ibihugu by'ibituranyi urumva twubaka ibihugu byacu kugira ngo tubisenye ari nayo mpamvu iyi video ndimo kurikodinga ngiye kubabwira impamvu ndimo kuyirikodinga kuko nababwiye ko nakona nabahaye gasupa ndababwira ngo umujene wese uzagize akamenyera izina yago naye nzajya mitanza kuri cano nicare mfite kamera mfite ibikoresho byose ebana mfite computer mfite lens mfite ibikoresho binafata amashusho meza kuruta ibikoresho byanyu mfite platform nini kuruta platform zizanyu urabyumva rero nibyo bintu murimo kwigira ngo nimwebwe ngo nimwebwe ngo byagenewe ngo nimwebwe ngo muvuga ngo oya natwe tuzi kuvuga fo ariko umuntu reka mbabaze umuntu ushobora kurikodinga indirimbo 16 mu mwaka umwe akanazisohora zifite n'amashusho umuntu ushobora gukora interview byibuze ibihumbi 10 cyangwa 20 ko ngiye kuva ntangiye gukora interview kuva ntangiye kwinjira mu rwego rw'itangazamakuru 2016 interview zose nakoze nzibaruye zigera mu 10,000 ariko kuri yago TV show hariho 2,000 izo ni izindi video ibitangazamakuru byose nakozeho amavideo na producinze muri code 250 nyikora kuri radio DC ayo nakoze nakoze video nyinshi nakoze interview nyinshi kuri yose shaka mu 10,000 umuntu wa recording indirimbo 16 mu mwaka umwe
akazisora zifite n'amashusho akaronchinga n'igitaramo kampu kigari gakubita kuzura uwo muntu akaba ari rekodinga indirimbo yitwa Suwejo akarigodinga yitwa Original Copy uwo muntu akaba afite channel iriho aba subscribers 1600 na uwo muntu akaba afite Instagram iri 1400 na uwo muntu akaba afite Twitter y'ibihumbi 140 na uwo muntu ngiye kubabaza kandi namwe munsubize urumva umuntu ufite abo bantu cyangwa umuntu wakompoza ibyo bintu byose mwumva yananirwa kuza kicara akavuga mutagiye kubibibwa kweri umuntu umaze gufata gukora ibiganiro bigera mu bihumbi 10 umuntu wahuye n'abantu bangana gutya akaganira nabo bafite ibibazo bitandukanye abandi bafite ibisubizo abandi bafite ups and down abandi bafite ibibazo by'ama relationship abandi bafite ibibazo by'ingo abandi bafite ibibazo byo mu kazi abandi bafite ibibazo by'abakunzi abo bantu ngaba narahuye nabo wowe wumva nananirwa kuza kwicara ngaha ngo mvuge nshobora gukompoza indirimbo yitwa Suwejo wowe wirirwa wumva Original Copy wirirwa wumva muri ekuteri wumva nananirwa kuza nkicara ngaha ubuse wumva mfungwe ndagira umenyesha ba Big Energy mwese tugiye gufungura space kuri Twitter izaba yitwa Big Energy Abo bantu bajya kuri za space kuri Twitter bakajya kuvuga ibintu bibi bisenye igihugu natwe tugende muri Big Energy tuvuga ibyubaka igihugu You understand tujye natwe kuri space His Excellency yarabivuze nyamara narababwiye ati ngiye His Excellency ni role model wanyaga gukima mutabona ko ndimo kwaplayinga kemba ndimo kwaplayinga speech za His Excellency Hey kuko His Excellency ni we role model wanje tumaze ejo muri twarashimangiye turavuga ngo komeza utuyobore ejo muri twavuye gutora none utangiye kuzana ibintu byimbwa yarembye wuzi kuni imbwa yarembye bimeze imbwa yarembye walani abanyarwanda namwe rero mugira abanyarwanda tugira amagambo walaye ngimbwa yaremye tuve kwitorera umubyeyi ngemba nimo kwa applying a speech za His Excellency kuko niwe ni role model wanje mukunda bikomeye cyane mukunda bimwe byihariye urumva yaravuze ngo abantu nubabanira neza utabanduranyaho utabakoraho utabavugaho bakaza bakakumenyera bakagusuzugura nawe uzabasuzugure abo bajene bo kuri social media izo ngo bita ba influencers izo influencers hakubundi influencers mu kinyarwanda niki aba influencers mudushire muri ko aba big energy mumbwire influencers mu kinyarwanda ukuntu babita umuntu akaza kigira karaha kajyahe kandi na karaha kajyahe karahavuye karagiye umuntu araza kigira karaha kajyahe na karaha kajyahe karagiye wowe urinde wowe uzu kigira karaha kajyahe kandi karaha kajyahe twaramaze kugakubita twarakajyanye twarakavanyeho wowe urinde uza ngo mu maspace ngo wirirwa wahangayikisha abantu uvuga nk'umuntu urimo kumira umuziha uvuga nk'umuntu urimo kumira umuziha uvuga nk'umuntu ufite umuziha mu kanwa uraza kumenyera abanyarwanda uri inyangarwanda uri hanze y'u Rwanda uraza kumenyera abanyarwanda bari mu gihugu barimo kwitunga bibeshejeho barimo kwiteza imbere barimo gutanga umusoro barimo gutanga amafaranga y'umutekano muri karitsiye barimo gutanga amafaranga y'isuku barimo gutanga amafaranga bro bishyura umuriro bishyura ubukode bishyura batanga umusoro kubyinjiye ukaza kumenyera urubyiruko wowe urinde w'inyangarwanda uri hanze y'u Rwanda ukamenyera abanyarwanda bari mu gihugu wowe urinde aba big energy muhaguruke bano bantu mubamenye aba bantu dufite ubushobozi bwo kubahagarika abo ba, ba
Shitan father dufite ubushobozi bwo kubahagarika ba big energy bategura ama space ntituyajemo tukajya muri space za big energy urabyumva bategura space twanazijyamo tukabereka ibindi bimenyetso simusiga byerekana ko ari inyanga Rwanda ndabisubiramo abo bantu ni inyanga Rwanda urabyumva uwo godfather ni ari godfather niba ari shitan father ko ni wazarendo Onu mukongomani wara akurya wagiye yihishahisha aca agenda yiba abantu bamukura Uganda bamurongora mu kibuno we wazarendo kura Uganda bakurongora mu kibuno rambo kujya hariya hakurya nabwo nubu bakurongora mu kibuno warapayutse uvuga ufite ibintu mu kanwa byuzuye wajyana ibirayi bishyushye ufitemo ibintu bimeze nki ufitemo ibintu bimeze nka wagira ngo ufite umuziha mu kanwa urabyumva wanyanga Rwanda we wowe wiyise godfather ari kuri shitani father uri muri ica abanyarwanda uri muri ateranya abanyarwanda wowe amakuru yawe dufite vuba cyane nawe turaguha umukoro turaguha umukoro urabyumva pretse nze ndebe hano aya sama message y'abantu barimo wowe uzibire gufite warwanawe rufite ururimi rwuzuye mu kanwa wagira ngo bagutamitse pampa irimo amazira wagira ngo bagutamitse pampa irimo amazira wagira ngo bagutamitse pampa wacyana we ntuzamenyere top shata nabaye gasop ndababwira nti muzamenyere wirirwa wica abantu wirirwa wangiza amarangamutima y'abantu kuri social media ngo urabamanura wowe uri icyo urinde wakoreye iki igihugu cy'u Rwanda ni iki wakoreye igihugu cy'u Rwanda uretse cases uretse imivumo urimo gushyira ku banyarwanda ni iki wakoreye abanyarwanda wowe shitani father ni iki wakoreye abanyarwanda uretse kubiba urwango ni iki tubwire ikintu wakoreye abanyarwanda kitubwire tubwire uti iki kintu naragikoze ni iki wakoreye abanyarwanda ariko urimo urabiba urwango biciye ku maspace abantu baragutinye ngo nta muntu ngo wakuvuga kandi uri icyana kiraho ngaho ki kabatindi abatindi man abatindi muri babi cyane abatindi iyo uri umutindi urakomeza ukaba umutindi kabisa umuntu ntari mu gihugu ariko ubutindi afite mu mutima ubutindi ndimo kuvuga mu bwumve neza aba big energy mu bwumve neza ubutindi bwo mu mutima bwo kuba utari mu gihugu ngo ufite turoma iki cyana gifite turoma yo kuba kitari mu gihugu yo kuba kiri imahanga kikaba kiri iyo ngiyo kirirwa cica ingemwe we wirirwa wica abana urubyiruko hano i Kigali wirirwa ubasonga wirirwa bacumita ibintu mu mutima ubita indaya abandi ubita iki iyo ni turoma disi yo kuba utari mu gihugu aka kantu iyi ngingo ishobora gutuma nkumva ubungubu noneho nakumva ufite turoma ikomeye cyane ko kuba utari mu gihugu ngo urebe ukuntu turimo gutera imbere kuba utari mu gihugu ngo urebe ukuntu hahiye kuba utari mu gihugu ngo urebe ukuntu igihugu cyacu gisa neza kuba utari mu gihugu ngo urebe ukuntu sha uyu muntu mutangire mujye mumwumva afite turoma ikomeye cyane buriya niba hari ikintu kibaho kibi ni ukuntu kutagira igihugu ko njye navukiye mu buhunzi ndabizi nzi ukuntu kubaho udafite igihugu nzi ukuntu biryana rero bano bantu baba bafite turoma bafite amaturoma abo ba dekati abo ba godfather abo ba shitani father abo bande imana namba bare sinzongere gukoresha izina godfather ku rurimi rwa njye mvuga shitani father kabisa kugeza igihe uzahindukira
abantu bakakumenya ugahinduka ukaba umuntu muzima kuko ntabwo uri umuntu ariko ntabwo uri muzima ibyo ufite ntabwo ari bizima mu mutima wawe haranduye mu mutwe wawe haranduye uri inyangarwanda ndabisubiramo uri ikigarasha uri icyondi umva gahunda z'igihugu ubana nazo wowe ubana nazo iyo tugeze mu bihe byo kwibuka ubana natwe ubana n'u Rwanda iyo tugeze muri kampeni yo kwamamaza His Excellency ubana natwe cyangwa uri muri gahunda zawe zindi wirirwa ukopiya inkuru z'abandi uzishyira kuri Twitter ngo ubwo uri umuntu muzima kandi ni ibintu by'abandi ukopiya ni ibintu by'abandi ufata hari abantu bagomba gutangira gusobanukirwa abantu bo kuri social media b'abaskama turabona bo bari mu baskamaza abo ngabo abo bashitani fada bari mu baskamaza nabo ba Decate bari mu baskamaza social media zifite birirwa baza bakababeshya ugasanga ngo niwe ufite amakuru ngo yingo ngahanaha yahageze atabizi gute uretse kuba namwe hari abantu bagendera mu kigali umuntu akaza akita umugabo wubatse ngo ni umugore Decate siwe wagiye abatiza abantu b'abagabo bubatse bafite ingo ni abagore ntabwo mubizi ama live yagiye akora ntabwo muzi amaposti ye avuga ngo Medi ni umugore mujye mureba abantu yataka n'ibyo abatakisha ariko mujye mureba ngo umugore wanyu ngo umukobwa wanyu Medi umuntu akaza agafata umuntu nka Medi ufite igihugu akamaro bro waririmbiye abanyarwanda n'uyu munsi imitima y'abanyarwanda ikunda Medi kubera ko umujene witwaye neza ariko umuntu akaza just kuri social media toxic words uburozi akabuzana akabushyira mu matwi y'abantu kugera aho hari abana bavuka cyangwa abana bageze mu gihe cyo gukoresha social media bashobora kumva ibyo bintu bakanabyemera ngo umukobwa wanyu Medi umuntu urumva ubwo bwicanyi mwumva ubwo buruzi ngo umukobwa wanyu Medi wanyu umva ko nari abagome umukobwa wanyu cyangwa umukobwa wanyu yago izo mvugo zikomeye gutyo zazanywe n'umuntu witwa Decate Hitimana Olivier igihe wakivuga ngo ndajwigira niwe wakizanye niwe wazanye ibyo bintu ashaka kunyangisha abanyarwanda ngo nago ndirimba ndajwigira izo zose ni inyangarwanda rero izo zose ni inyangarwanda kubera iki zivugira hanze y'u Rwanda murebe imyirondoro yabo mugende mubashake nimusanga babivugira hano mu Rwanda mumenye ko ndimo kubabeshyera hanyuma nimusanga babivugira hanze y'u Rwanda mubabaze ngo kubera iki ibyo bintu mubivugira hanze y'u Rwanda bibageraho gute mubimenya gute mubibona gute twe turi kuri tere ariko bari abameze nk'aho aribo barimo kubaha amakuru you get kuko barashaka kubaha ibihuha uburozi ama prank mujye mugira ngo abantu bari muri showbiz ngo ntabwo bari serious abantu baragiye bangiza amazina yacu abanyarwanda batangiye kujya bagira ngo ntabwo turi serious mu byo dukora turitunze dutunze imiryango kugera naho batwara amacano yacu cano zacu bakazikuraho barangiza bakavuga ngo tuririza ngo turashaka attention y'abantu aha igihe cyanyu ko cyageze murabigenza mute iki kiganiro rero cyangwa ino video ndimo gufata ndatanga gasopo nanone kuri aba bantu numvise ngo bakoze space ngo yo kumvukaho ngo no kunshyiraho ngo murder case bro nta kintu na kimwe muzafata ibyo bintu murimo kuvuga none ikintu gitangaje nta nibyo mbanze nk'ibyo bintu ntabyunze ari umuryango wanyu ntabyuze ariko man yo wow ariko igihe cyanyu cyageze by the way igihe cyanyu cyageze agatsinda ibyo muvuga ntimujye mugaragara twebwe turimo turagaragara tukanabibabwira tunagaragara urabyumva His Excellency aratubwiye ngo ntabwo muturusha imbaraga kandi koko nibyo ntabwo muturusha imbaraga muzi ko kandi ari namwe muzi kuvuga oya natwe tuzi kuvuga kandi dufite ibyo twavuga urabyumva ubwicanyi muri iki gihugu bwararangiye bro ubwicanyi muri iki gihugu bwararangiye aho umuntu yica undi amuziza uko yaremwe no ibyo byararangiye aho umuntu yica undi amuziza ko ngo akora cyane ibyo no genocide yarabaye umva yarahagaritswe inkotanyi zarayihagaritse inkotanyi zahagarika genocide yakorewe abatutsi 94 ubungubu gahunda iriho n'imwe niyo kubaka igihugu ariko mwebwe murimo murasenya igihugu kuko murimo murateranya abene gihugu urazi uyu munsi ukavuga umuhanzi runaka neza ejo ukamuvuga nabi kuko ngo runaka none ari we wakwishyuye urazi uyu munsi umuhanzi ukamuhayipinga
kubera ko yakwishyuye. You get? Mwebwe rero ndagamba amenyeshe ko byararangiye. Ikintu tubarusha ibintu byinshi noneho, nicyo kintu kinatangaje. Ariko kubera ko mwebwe ngo muturusha kuvuga, mukajya mwibwira ko muturusha byinshi we, ariko uziko ibibyana. Ibibyana tubirusha ibintu byinshi, ariko byo biba byumva ko ngo kubera ko biturusha kuvuga bikahita byumva ko ngo bizi ibintu byinshi walaye. Tubarusha ubwenge. Kamwumva ukuntu tubarusha ibintu by'ingenzi cyane, mubanze mu byumva ukuntu tubarusha ibintu by'ingenzi cyane, nibwo muri bumenye abantu murimo gukina nabo. Tubarusha ubwenge. Ubwenge turimo kuvuga hano ni ukumenya Imana, kuko twe twarayimenye. Icyo ni ikintu cya mbere tubarusha. Kandi gikomeye cyane icyo kintu mukitondere, tubarusha ubwenge. Ubwenge ndimo kuvuga ni ukumenya Imana, twe twarayimenye. Ikintu cya kabiri tubarusha, tubarusha gukora. Ni nayo mpamvu mba mwumva mwatwara ibyacu. Niyo mpamvu propaganda yoroshye yo kubumvisha uburyo nimutwataka mukatuvuga nabi muri butwara umugisha wacu, namwe mukabyemera mugahita mubigerageza, ariko ntago mwadutwara umugisha wacu. Mwabyumvise neza, icyo kintu mwacyumvise neza tubarusha. Ikindi kintu cya gatatu tubarusha, ibyo ngibi biri spiritual cyane. Niyo mpamvu nanjye mbyitondeye. Mwumve ikindi kintu cya gatatu tubarusha, tubarusha igikundiro. Imana yadusize amavuta y'igikundiro. Mwavuga nabi, mwavuga neza, abantu bazakomeza badukunde kandi badushyigikire. Ni nayo mpamvu kugeza n'uyu munsi umuntu witwa Medima mwaramuvuze, ariko akaba akiri umuntu wa danje. Mukamuvuga agakomeza akaba wa danje. Mwabyumvise ikintu cya gatatu tubarusha? Mwacyumvise? Nacyo kiri no mu byo mutuziza. Abantu mubona badukunda cyane kuruta uko babakunda bikabababaza. Nta muntu ujya ugura igikundiro, nta muntu ujya ugura. Tubarusha ibintu byinshi. Ibaze ko tukaba tugeze muri bitatu kandi bikomeye cyane. Kugira ngo rero namwe mugerageze gutera ikirenge mu nyine mutwegere basi. Ibyo bintu bitatu murasabwa kubigira, murasabwa kumenya Imana, murasabwa kumenya Yesu mukamwakira nk'umwami n'umukiza wanyu. Mureke biriya byo kujya kubeshya ngo mwabatijwe. Mwabatijwe ari ukubeshya. Murimo hari ikintu mwa mwakoze ku Mana, ntabwo mwabeshye. Ariko murimo murabeshya abantu, kuko ntabwo mwahindutse. Ariko ku Mana igikorwa mwagikoze. Kuko Imana yirimo irimo irareba ibyo murimo gukora. Kandi kiriya ni igikorwa cyubashywe cyane, igikorwa cyo kuvuka ubwa kabiri. Rero muhinduke ibyo bintu kugira ngo twegerere. Dufite n'ibindi byinshi tubarusha. Sha umva, tubarusha amayeri. Twebwe tugira amayeri yitwa gerira. Amayeri yacu yitwa gerira. Amayeri yacu ni amagerira. Icyitwa gerira wo murakizi mwebwe mwabyanamwe, ariko mwagiye mumenya ko turi abana bavukiye mu mashyamba, tugakurira mu mashyamba. Ibyo mba mwivugishwa ngo muri abanyamujyi. Mutwereka ibikorwa. Aha, tugiye kurambika ibikorwa by'abanyamujyi n'abantu bavuye mu twakuriye mu mashyamba bro. Nta kintu waza utubwira, twe turi abashumba, turi abasirikare. We are soldiers my brother. Reka mbabaze. Uku kuntu muba mumeze kuri social media. Hejo mu gatondo hasohotse nk'itangazo bati urubyiruko. Umwanzi yaduteye urubyiruko mwese. Urubyiruko ruri hagati y'imyaka 25 kugeza 35. Mirongo ine. Urubyiruko ruri hagati y'imyaka 25 kugeza mu myaka 40, mwese murasabwa kujya ku rugamba. Mugomba gufata imbunda mukajya ku rugamba, mukarwanira igihugu cyanyu. Intambara muba mufite kuri social media. Bavuze ati urusasu tugomba kwataka. Umwanzi yaduteye haduyaje. Ni bande muri mwebwe mwagenda kwitangira igihugu mugafata imbunda mugahangana n'umwanzi? Ni bande muri mwebwe bagenda? Wagenda se urya kabenzi ufite indinga na gutya?
wabasha kwiruka kwirukangana na Hadouis, Hadouis ahita kurangiza. Wagenda se warakoze surgery, wagenda warakoze amasurgery wakwiruka inda byavamo, warakoze surgery yinda byavamo wakwiruka bigakundana, warakoze surgery yani nyuma kandi bahuje ubwenge bose bakoze n'amasurgery ngo yinda bose kubanza ni bibuno barabikozeho wano. Sembezi ariko ubwo bwenge ntabwo ari ubwenge, ntabwo ubwo ngubwo ari bwo bwenge, ubwenge bwo kwibagisha, ubwenge bwo kugira gute ariko ibaza umuntu w'umugore wabyaye bro, uza agaciro kinda, uza agaciro kuruhu, uza agaciro kwa akagenda agahita yibagisha kubera kunanirwa. Umva ukuntu bananiwe mu mutwe, ntagashobora gushobora gym cyangwa gukora siporo ngo ananuke. Umva ukuntu umuntu ananiwe ahubwo agiye kubagisha inda. Umuntu w'umugore wabyaye wigize umurezi BN, umuhungu ngo uryamana n'abagore ngo bagenzi be man. Ariko abo ngabo baratsinzwe, murabizi abo baratsinzwe, murabizi. Hanyuma mwabyivuze ko tubarusha ibintu byinshi. Hari amajwi nshaka kubakinira hano, dore ko nanjye birirwa bakina ngo amajwi yanjye kuri ino shuro, ntabwo tugomba gukina amajwi yabo. Nawe babwiye hari icyana mumaze iminsi mubona, maze iminsi mubona icyana kuri social media ewana cyavuze urwanga rwa kirenze. Icyo cyana kijya gitumwa n'abanyamakuru bagenzi banjye ngo kigende kibavugire, kuko bo baba bafite ubwoba, ntibabyivugira baba bafite ubwoba kuko barabizi ko tubitse byinshi byabo. Icyo cyana rero gitumwa n'umunyamakuru, murahita mumumenya. Icyo cyana rero kimaze iminsi kinyibasira sana, ariko noneho ndagira ngo tugishyireho akadomo aba big energy. Icyo cyana mureke tugishyireho akadomo uyu munsi kubera aya majwi yacyo cyanyoherereje kinsaba imbabazi, nanakibabariye, nako narakibabariye. Ibaze ko mbere yuko mbumvisha kino cyana, reka mbabwire kino kintu mbere yuko mbumvisha amajwi y'iki cyana, kuko njye simba nshaka no kukivuga mu izina, ko ni icyana gito kuri njye. Umuntu wese nagaburiye, umuntu wese nafashije, umuntu wese nambitse, umuntu wese na sha umva, uri muto cyane kuri njye kugutaho umwanya. Uyu muntu ngiye kubumvisha amajwi ye, namuguriye igitanda, mwumve, twamuguriye igitanda kuri Yago TV show. Aba big energy mwese murabizi, tumugurira amamatera, tumugurira imiceri, tumugurira ibiki. Noneho umunyamakuru urimo kumushuka uyu munsi arimo arakora ibintu twakoze mu myaka ine cyangwa itatu itambutse, umunyamakuru urimo kumushuka ngo ajye kuri social media kunsebye, arimo arakora ibintu mugende murebe ibigana arimo gukora muri ino minsi, arimo arakora ibintu twebwe twakoze, ibigana arimo gukorana n'uwo muntu ngiye kumvisha amajwi, aranivuga, muramwumva, muramumenya, arimo arakora ibintu twakoze mu myaka itatu cyangwa ibiri ishize. Mwumva ukuntu arimo kwimitetinga, arimo barasubiramo ibintu twakoze twebwe. Abo banyamakuru bashuka uno mwana, kuko ngenda mufata nk'umwana, kuko ndamuruta, kandi none nyuma yo kuba muruta mu myaka naranamufashije big time. Uyu muntu namuhaye ibintu byinshi, namahaye amafaranga. Uyu muntu arabizi, angera hashonje akambwira ati man, ibintu byanze, nkamutabara, nkamugira gute. Uyu muntu muha platforms zanjye, uyu muntu aramamara. Reka twumve amajwi ye rero, kuko njyewe ndashaka kubumvisha amajwi ye, ariko ntabwo ndashaka dushyiraho akadomo. Uyu muntu iki cyana tuzongeye kukivugaho kabisa, kiba gifite urusaku kuri social media, cyagera inbox yanjye kikansaba imbabazi kugira ngo mwebwe mugire ngo kigakomeza kikamvuga nabi, ariko inbox bikaza kunsaba. Mfite ibyana byinshi hano byanyandikiye binsaba imbabazi, ndaza kubasomera amamesaje yabyo hano murebe. Na Valence ndayamuhaze kuyashyira kuri ino video, nako muyarebe hano ariho. Hano hariho mesaje y'ibyana birimo kunyandikira bisaba imbabazi, bigira gute. Namajwi reka nyakine, ngaho reka twumve rino jwi, twumve ngo ni iryande. Iki cyana kiba cyamenyereye top shutter, duhite tugishyiraho akadomo bihite binarangira. Nimuzajya munabona n'ahantu kiciye kirimo kumvugaho, ntimukabirebe ibyo bintu.
bajya kuri nabwiye ngo ibintu biri kuri social media byose ntimukabyizere ibintu bica kuri social media ibyinshi nimukabyizere mujye mwizera ibyo mwabwiwe na nyiri su nyine na nyiri gikorwa yakore uwo muntu bavuga ati ukasanga abantu bihaye runaka bakamwiha mujye mutegereza version y'uwo muntu kuko nazageza akababwira muzajya mwumirwa bitewe nibyo mwabonye kuri social media kambakinire aya majwi yego pondat waramutse neza ni sky to bro kiri gute se sha sorry mwana nje buriya numvaga ibintu by'amacano yawe nkagira ngo nizazi ndi kwakore nabonye washutinze wa nabonaga uri kumwe na rikiriki warashutinze ngiye nkagira ngo ni bya bindi nkavuga ati buya gopo ndatagiye kwisohorera ikintu ni bya bindi byiwe abari maratwika bari kutwihera content ngo tubone ibyo twibaraguzamo sorry kabisa man bi sorry kabisa ngiyewe na nubwo zirankuma amashyizi bazara nandabuye ngiye narinzi ko arizazindi mvuga ati buya gagiye kwisohorera indirimbo ubari kutwihera content big sorry kabisa pondat sorry kabisa my g sorry sorry kabisa kandi ibintu byawe witeka arabizi wowe guma wize nyagasani ibintu byose arabihindura ubundi ukomeze ukore cyane urekura imiriro umuntu agufatiraho furi umurekuraho rokete usohora ingoma urekura imiriro hagenda hahira rimwe blessings my g iki cyane ntabwo aricyo cyane gikoze ikiganiro kivuga ngo nta kibazo gifitanye na yago ngo ahubwo ikibazo agifitanye ngo na pondat mwumve neza uru rwano urunguru iyi voice note yarwo murayumvise rwivuze nge sinshaka kuruvuga reka mbumvishe n'iyindi ibi byana mugiye kubimenya nababwiye ngo I'm going to expose you clearly icyo cyana kijya nacyo ni inkoma amashyi kibaho ngo za nkoma amashyi nago zambwiye izo nizande izo nkoma amashyi question mark nizande sabanyamakuru arimo gukorana nabo izo nkoma amashyi nizande mushyiremo entre parenthese nababwiye ngo nimuzamenyera izina yago uko murushaho kurimenyera umva niko mugenda murushaho kumanuka hasi cyane kuko ngiye kuzana ibimenyetso by'amakuru yanyu yose uko murushaho kumenyera izina yago niko mugenda mumanuka buriya niba mushaka gukomeza kuzamuka rero izina yago mureke kurimenyera ahubwo mutangire muvuge ibyiza by'izina yago kuko rirabifite dufite abantu duhindura ubuzima dufite imiryango twitaho dufite imiryango tugaburira urabyumva uko NB ikitonderwa uko urushaho kuvuga yago nabi niko nawe ugenda urushaho kumanuka gutyo kandi ndabitegetse mu izina rya Yesu kandi ugiye kubyibonera wowe urimo kora kino kiganiro nawe ufite gahunda yo kumvuga nabi ugiye kubyibonera wowe ubwawe ibintu bye byose birahita bisubira hasi reka mubishe irindi jwi Biginaji shashumeyangira bizi wakirara njyewe nari biryanjye sky turabizi ndi cyakirara kiba kiri kwihigira ubuzima nire kurira imiriro ya hato na hato ako bisori ndagaswinginge igiswera cyanye na buriya kumbi peti yari akurangije nsaze ndagaswe sha sorry kabisa ako buriya nawe peti buriya nawe niyicare yige ariko buriya peti nawe azakura burakubwire umuntu wabimutumye ese ubwo uriya mupeti yaba yariyongoje akiyongoza kukurya umuzigo wawe bira mupango nawe arabizigirirwa se byari ko arabizi ko hari abantu bashobora kuba barakoranye n'ura mujene witwa Ari twababariye kugeza n'uyu munsi wanze gutanga credentials za TikTok wanze no gutanga credentials za Facebook page yacu anytime umuryango we nureba kino kiganiro anytime dushobora kongera tugatanga ikirego kundi kiza akababaro kandi zishobora kubagora cyane uko nabibonye anytime izo credentials nituba tutarazibona credentials za TikTok credentials za Facebook page yago TV show Facebook page yago TV show TikTok mubimenye ko zitari mu biganza byacu ubu ngubu uwo mwana twaramubabariye inyuma tumusaba izo credentials yanga kuzitanga umuryango we narawubabariye narabibwiye ati ndamubabariye ariko kuba naratanze imbabazi akaba yongeye kumenyera akaba yanze gutanga credential mbonero no kubibwira aba big energy nimwumva uno mwana ngo bamusubije muri gereza bamukatiye imyaka ibiri isubitse mu mwaka umwe
musabira imbabazi baramubabarira kuko ngiye iyo nta musabira imbabazi nagombaga guhita ntanga ikindi kirego urabyumva ariko kubera niyo mpamvu baravuga ngo umuvura ijisho bwacya kari gukanurira urwo rwanda turarubabariye turuhaye imbabazi murebe ibintu bituma umuntu ahinduka ibintu bituma umuntu aba mubi umva ubabariye umuntu wari wakatiwe imyaka ibiri yagombaga kuyimara imageragere uramubabariye ahisa kwima credentials za TikTok na Facebook page anytime si twamubabariye mujye mumenya ibintu bituma umuntu ahinduka akaba mubi umuntu ahawe imbabazi tumukureho igifungo cy'imyaka ibiri imageragere tumusabye password ya TikTok na Facebook arabitwimye ubu ngubu yekuvugana n'umu lawyer wanje tugiye kongera kurega no mujene kandi mbibabwiriye aha kuri ya GoTV show anytime muri mwumva ngo yongeye yafashwe ngo baramubwiye ngo wibuke umuntu wakureze nubwo yakubabare cyangwa uko urubanza rwasomwe murabizi mwebwe abanyamakuru mwarimwari yemerewe kuregera indishyi y'akababaro kandi izabagora mw'abantu kandi ninyiregera sha muza mva ni menshi cyane narabibabwiye amafaranga $10,000 by'idolari ntabwo ari amafaranga makeya muzasabwa kugira ikintu mugurisha kabisa yaba ari ubutaka yaba ari iki ariko ntimunkinishe kabisa icyo cyana cyanyu ntikinkinishe icyo cyana cyanyu kuba nagihaye imbabazi nkaba nemeye ko imyaka ibiri kitayifungwa ntimukine na kindness heart yanjye kabisa ntimukine ndimo ndabwira umuryango wa ari wari wibye cano ntimukine na kindness heart yanjye ngo mukine n'umutima wanjye ngo uca bugufi ngo munyinishe imyaka ibiri tugukuriyeho utangiye uhise utumenyera kuri ino shuro niyo mpamvu nababwiye ngo uramenyera gatoya werekana namuveho rekana namuveho mutegereze nimwongera kumva ngo yafunzwe twari twamugiriye imbabazi atwima credential za TikTok ndetse na Facebook page yacu nitwe twabikoze ntabwo ariwe wabikoze ariko ibyo byose kuko yari nari narabimuhayeho ubushobozi abikoraho so ubwo reka dutegereze ndaje ndavugana n'umuroya wanjye ibyo byo reka tureke no kubitsindaho ariko mwumvisha kino cyana kirirwa cyasama kivuga ko ngo niriza ngo nicare nige ngo ngire gute iki cyana narakigaburiye mana urwana nararugaburiye ndugirira neza ariko bahaga nabi bibagirwa vuba icyo cyo mukimenye bibagirwa vuba sha bibagirwa vuba biwagirwa vuba sana aya majwi murayumvise urwo rwana rwo niruzongere kujya rubabeshya hari n'ikindi cyana nafashe kiri Tanzania n'icyo nabonye cyagiye mu maca no kuvuga icyo cyose sinyashaka no kukivuga ibigo bigiha akazi bamaze kukirukana mu kigo kimwe kimwe kiracungira ku kindi kigo cy'itangazamakuru kandi nacyo ewana anytime bashaka kurwirukana urwo rwana narwo nta kintu navugana n'abana batarikorera kuko ngize icyo mbavugaho bahita bumva hahiye bahita bumva babaye abatari barimo barapostinga amacati bahimbye ubwo muntu arimo arapostinga chati yahimbye yashatse ko muvugaho unaka kantu muvuzeho rwose araza kukagira iturufu rya danje niba ari umukomediye niba ari umunyamakuru niba ari iki nta kintu mba numva navugana n'abana nahaye akazi abana nashingiye nafondeye akazi abana nashingiye akazi nkakabaga bati mukore kano kazi ari umwana nahaye akazi kibyana hari ibintu njya numva abantu bavuga ariko njye simbyemera ariko ndimo hari ukuntu ngenda ngira impamvu zishobora gutuma mbyemera nubwo ntaragira impamvu nanone nyinshi zatuma mbyemera hari abantu bajya bavuga ngo abagabo b'inzobe cyangwa ngo abasore b'inzobe baba bafite sometimes utuntu tudasobanutse rero ibyo bintu murimo mubihagarika icyo nzi cyo igihe cyanyu cyageze hano hari amamesaje nababwiye ndibuze kubasomera ndi hano mu kiganiro nabonye
umunyamakuru arimo asaba imbabazi ngo z'ibyo yakoze kugira ngo abyemere ko namubereye yavuze ngo ngire icyo mvuga ngo ngire icyo mpostinga nta kintu ndi mpostinge mu byo yanyoherereje ariko reka nkumenshoninge mvuge ko nakubabariye abantu banabimenya nakubabariye n'umutima wanjye wose dore ngizi message hey yago ndagusaba imbabazi kuba narakoze ikiganiro nzi ko ari ibintu bisanzwe kumbi abantu bari kugambana kubw'inyungu zabo kandi baguharabika ngusabye imbabazi kubw'ikiganiro nemeye ko gica kuri cano yanjye ngo nagatwiko kandi bishyuye abantu ngo baze bagusebye izi ni message z'umunyamakuru zikurure nako ndaza kuziguna zishyireho zikuru ya screenshot zikurura kuri no message batagira ngo nokubeshye niba wayibona iyi ni message y'umunyamakuru ukorera kuri YouTube ndaje ngo meze mbasomere ibyo yanyandikiye ndaje nibyo namwandikiye nange ndabibasomera kugira ngo mwumve ko urwego rw'igihugu RIB rwose ruri mu kazi rwose urwego rw'igihugu RIB maximum umva fite session yo gushimira RIB kwayo iyo session nayo muzayibona gusa bumve ko mbibikiye bampaye service nziza baramfashije hanyuma mpita mwari cyane hey ninde tuvugana ahita ambwira ati nitwa Fabrice brother abanyoherereje video dore video ngiyi Valence abibereke kuri video hariho paragraph hariho message kimesaje kirekire ndashaka guhita nkibasomera ariko mbanze murebe gera narababwiye ngo ntabwo njya fakinga ntabwo njya ntegura prank nta prank nimwe ndategura nta nubwo nzigera ntegura prank ngiye muri buno buzima bwo kuri social media I will be always real ibyo bintu mamuzana ngo byo oya ama OG ama NoG ama Big Energy Mogul iyi video rero ifite titre ni channel yitwa Impano Online TV niyo logo yabo anyweza video y'amasegonda 52 nifuzaga ko aka ka video ugapostinga abantu babone inkuru itariyo uyu musore yatangaje bakanabona ko twasabye imbabazi wowe n'abafana bawe n'abanyarwanda muri rusange njyewe ndabikwisabiye nibigukundira ubikore urakoze yago kandi uri icyitegererezo kuri twebwe ndicuza mu mutima wanjye yago ubyumve n'ukuri pe akimara kunyandikira gutyo mvo ndabasomera nibyo namwandikiye nitugafakinge nibyanjye kameramana bikurure nahise musubiza ngo oya barabanza bagufunge kuko amakuru mfite nuko RIB irimo kugushaka iyo niyo message yanjye namuhaye tutaza kubeshya kabisa iyo ni message yanjye namuhaye hanyuma yahise ansubiza ngo yarambonye baranafunze kandi iyi nkuru si ngiye wayitangaje mbere bivuze ko wayitangaje mbere nawe bamugezeho RIB maximum respect for real man barabageraho n'abandi baraza kubageraho hanyuma mitanu umwandikira ati ndaje nongere ntanga ikirego umva ukuntu yahise ansubiza ahubwo naje yahise yandika ntararangiza kumwandikira ahubwo naje mbaza ku nkuru nari narabonye ahita kotinga ndaje nongere ntange ikirego ahita avuga ati mbabarira yago umuntu w'umugabo yagusaba imbabazi gutyo n'umubabarire koko dore ngizi message ahita avuga ati mbabarira yago ariko ndaguha ama screenshot y'izi message kwanza ariko kubera ko turi live kano kanya nibwo byagaragara ko atarimo kubeshya kurura hano kabisa kugira abantu batavuga ngo ni message ngo twihimbiye oya nimero yose ndi buyivuga ariko nayo ngiyiriho ni umunyamakuru ngo witwa Fabrice wakoresheje abana hariya kuri social media ngo bansebye ngo babishyuye ngo udufaranga urumva ati sorry brother byampaye isomo rikomeye si byo no kuri wowe n'abandi nkwiye ubwo nahise mwandikira ngo ariko mwagiye mureka gukina n'amazina y'abantu mwana ahita avuga ati nta mutima mubi pe nari nzi ko ari ugutwika gusa bya bintu nababwiye bita gutwika cyangwa agatwiko murabyibuka ko nabishyize muri posti zanjye nta mutima mubi pe nari nzi ko ari ugutwika gusa nasabye imbabazi pe sorry brother byampaye isomo rikomeye si ibyo no kuri wowe n'abandi nkwiye
kubaha burumwe ehe gusa singewe mutinganyi wakwibasiye ahubwo naje kubaza kuri kari ya ka video wa postinze pe ngusabye imbabazi nazisabye n'abanyarwanda nakoze na video ibivuguruza nakoze na video ibivuguruza nayishyize kuri channel ya ngusabye nayishyize kuri channel ngusabye imbabazi ntawe ngusabye imbabazi ntawe ubinegetse numbabarira uzabimbwire basi numve mbohotse mu mutima nahise mubwira ni message ngizi nese mbwira ni sawa ndakubabariye kuraje mu byiza ntimugakore ibibi imana ikubabarire dere message ngizi nimugire ngo nukubabeshya ngo ni imitwe oya message ngizi muri phone yanje cyo mamuvuga ngo tuririza ubu noneho mugiye kumenya ukuri nicyo gihuwa kivuga ngo turiririza naho cyavuye naho nzahababwira numva ni episode reka nshimire umuntu witwa Manibura ufite akantu ajye yivugira ngo episode kuri X Live hanyuma ahita ashimira aravuga ati urakoze pe yago twese abenshi twaje turebera kuri wowe urunabyumva ko bino byana byose ndirora umodo wabyo ariko byose byirwa bibihisha bikagenda bikanyica ibyitwa ngo bya kibikora kuri ngo sibashaka kubivuga urakoze pe yago twese abenshi twaje turebera kuri wowe pe uri urugero rwiza rugaragaza ko wakoze utacitse intege ko wagera wakoze utacitse intege ko wagera kure unakora ibyiza ubu ngiye kujya mu murongo nk'uwawe pe imana nayisabye kuzabimfashamo n'ukuri yagombona byanze nakwandikira cyangwa naguhamagara na nkakubwira ngo byanze nkora iki ndabizi ntago wakanga kungira inama cyangwa kuma ubufasha nk'uko ubuha nabandi yagonda gukunda nta buryanye message ngiyi uyu ni umunyamakuru watanze ikiganiro kubansebyaga nabandi banyamakuru mwese mwicaje abajene hanga mwese barabageraho ariko se muzingo sinabiba sinabarawiye ikiganiro gitandi bavuga ngo byararangiye mwazanye umuvuno wo kwica abantu kuri social media ibyo nabyo ndagira ngo mbabwire ko byarangiye imivuno mwazanye yo kwica abantu kuri social media mukoresha amagambo akomeye mukoresha amagambo akakaye mukoresha amagambo y'urwango mukoresha amagambo mabi byararangiye ndagira ngo mbamenyeshe ko byararangiye izi message mwazibonye uyu ni umunyamakuru yasabye imbabazi namubabariye Fabrice nakubabariye kandi n'Imana ikubabarire kubera ko mwaramemukira ariko mumpemukira mwebwe mutanabizi ko murimo kumpemukira muhemukira amaranga mutima yanjye ariko Imana kubera ko namenye Imana yarandinze Imana ni nziza cyane hanyuma rero njyewe ndasoje sore janga Imana ibarinde Imana ibahe umugisha mwakoze cyane abo bana mubamenye ama episode mu minsi umva kusembivuge gute umugambi w'Imana suweje hasta la vista indirimbo yitwa ibyo birabareba yamaze gusohoka dufite session yayo twibaririmbira live hanyuma keep in touch with Yago TV show mujye kuri Yago Pondat mukore subscribe nimurangiza mushare indirimbo yitwa ibyo birabareba hasta la vista we love you so much.